Igiganiro rero twagira ngo utwibwire uri nde ni muntu ki wewe. Ya nitwa Uwase Aimee. Ndamu ndubatse ndumama umwana umwe. Nyuma yo kuvuga ngo witwa Uwase Aimee uri umudamu urubatse ufite umugabo n'umwana umwe. Aimee ninde atarahuwa ngo umugabo n'umwana. Aimee umugambo arambuye. Aimee mu buryo bumeze gute mu buryo bwo kwivuga mu buryo bwa address arono usa wenda Aimee nkuko nabivuze n'umudamu n'umfashionist nagaragaye cyane ku mateleviziyo natsinze irushanwa rya Dr. Kesam Dados ya uvuze cyane ku byo twakwita sinzi nagiye turugo rwawe cyangwa se ibyo wize Aimee duhereme mu buto Aimee ni muntu ki personality umuntu ukunda iki ubayeho gute mutekereze ubonamo ibintu mu buryo Aimee navuga ko ni umuntu usanzwe nakuze mu buzima busanzwe ndi umwana usanzwe mvuka mu muryango w'abana bane abakobwa babiri n'abahungu babiri ndacyafite umugisha mfite ababyeyi bombi papa na mama barahari ya nakuze nk'abandi bana bose mu buzima budatari hejuru cyane kandi butari hasi ya ni mu buzima buri mu ahende bishimira Imana rero nize amashuri abanza nayisumbuye na koreje nyiga hano muri Kenya nakoze ya ari ikintu abantu bakunda kuvuga ngo nkura nifuza kuzaba umupasiteri nifuza kuzaba iki ukura ukiri umwana akenshi usanga bishingiye ku bintu basanga abana bakunda cyangwa se imikino y'abakirakira abantu ukiri umwana bakubwiye kuzaba iki cyangwa se wumva gufite izi nzozi zo kuzaba nde ku biki nkura umwana iyo akura bafite sinzi niba ari n'inzozi abafite ibintu byinshi yumva zaba hari igihe nzaba muganga hari igihe wumva ngo nzaba umunyamategeko hari igihe bitewe n'akazi akenshi ababyeyi bawe baha bakora hari igihe nawe uhita ubona ari kuzakora navuga ko nanjye nari mfite inzozi nk'iz'abandi bana bose zo kuvuga ngo ibyo icyo ubonye kigezweho cyangwa se ababyeyi bakora ubona ari cyiza wenda igitumye mubaho wumva ko nawe ari kizakora nta ndu umwana nta birenze numvaga nzaba ahubwo wenda nkuze nibwo naje gutahura mbona ko wenda nakurikira kariyeri ibijyanye n'imyambarire imyambaro y'abantu amakazi ya uvuze kuri kariyeri ibijyanye n'imyambarire cyangwa akenshi muri community yacu ntago dusobanukiye ibijyanye n'imyambarire sa nk'utubwira ku myambarire uvuze ngo imyambarire iyo mvuze ngo imyambarire imyambarire navuga ko ari imyambarire muri rusange ariko habaho uburyo umuntu yambaramo hariho imyenda iri official hariho imyenda iri kajo hariho imyenda yo kujyana ku mazi hariho imyenda yo mu mbeho hariho imyenda urumva buri gihe ntekereza ko buri sezo iba ifite imyenda akenshi rero abantu hatwe ibintu tuba dukora nko kwambika abantu ushaka kwibaza ngo se umuntu arambika umuntu ute umuntu ntabaza ukuntu yiyambika ya haraba tifuza kuba hari uko bakwambika ariko kandi ko wajya mu isoko kagura uwo muntu ubuguriye umwenda abakwambitse numva ko rero nanjye ndi muri aba bantu bumva ko bakwambika abandi bakaberwa akavuga ngo uyu mwenda nawambitswe na runaka nakoze umva kuri mu bantu babaho bakwambika abantu bakaberwa iyo uvuze kwambika abantu bakaberwa ubundi kugira ngo ubone ku muntu yabereye ushingira kuki cyangwa se ni gute wambika umuntu rero suka avuga ati umuntu kubera ko ari inzobe yambare gutya sa nkuduha image yabyo nk'abantu batabisobanukiwe ubundi njyewe wenda ntaragusubiza icyo kibazo njyewe mbere y'uko ndeba umuntu ukuntu asa cyangwa uwo ari we niba ari umukobwa cyangwa ari umugabo cyangwa iki ndeba ukuntu yambaye kandi ntekereza ko hari abantu benshi tubihuriyeho mbere y'uko kureba reba ukuntu wambaye dutinda ku myambarire cyane iyo umuntu yambaye neza bavuga ko agaragara neza akamaro ko guhuza imyenda cyangwa se kuvuga ngo umuntu yambaye neza nsubije icyo kibazo cyawe njyewe ntekereza ko umuntu wambaye neza wese bwa mbere wabyiyumvamo bwa kabiri undi muntu cyangwa se umuntu umurebera niwe ushaka kumubwira ngo wambaye neza habaho kuberwa mu buryo butandukanye ndashobora kubona ko njyewe uberewe ariko ndakaba tabona ko uberewe ariko njyewe umuntu ku maso yanjye umuntu mbona ko aberewe wenda ni umuntu wambaye ibintu bihuye na taye yiwe hari umuntu ushobora kubona ari mutoya atari ukuvuga ngo niwe wahisemo kwambara ibintu binini
ukabona ibintu yambaye bisa nkaho bimuruta akabona undi muntu munini cyane ukabona nawe yambaye ibintu bisa nkaho ari bito kuri we bisaba ngiye rero nimba ngiye kugwambika na nkwambika ibintu bijyanye na taye yawe ya hari uko tudasani nako dufite imiterere itandukanye ya twihuse eme tukamumenye mu marushanwa ya Dr. Dodos bise ngo ni business ideas mbere ko twinjira mu kiganiro kivuga ku rugendo rwawe muri competition ubundi ni gutwinjira muri competition wamenye gutaye makuru duhe view y'ukuntu wabimenye kugeza injira marushanwa no kuri marushanwa yagenze kuri wewe ya murakoze amarushanwa nayamenye kuri social media nabonye umuntu ya postinze yashyizeho post iriho ko Dr. K Sam Dodos agiye kuza muri Kenya kandi afite ama projet runaka aje gukora muri ayo projet afatanu nisanga muri imwe ariyo ya business ID mbibonye ubwo cyo gihe hari no mu ijoro bita bisaba ko ibyo narinde gukora byose mbireka ahubwo nkashaka contact za Dr. K Sam Dodos ndamuvugisha nawe arankundira aransubiza niko kumwandikira ndamubwira ati nifuzaga ko naba muri priority y'iyi proje yawe ivuga gutya na gutya arambwira ati niko kigera muri Kenya reka nimara gutuza nzakubwira ababishinzwe bagufashe nuko nabimenye umaze kwandikira dosi yarakubwiye ati aza guza nabishinzwe bwa mbere mu kivugana na dosi cyangwa se niki cyaguteye akwandikira dosi nicyo washingiye kujya kikumotive cyane ko mbaje nshingiye kuri societe duturukamo cyangwa tuvukamo ari akantu ko kwitinya ku gitsina gore niki cyagusunikiye kumva ko ushoboye no kwa kanimero kugira ngo usabe kujya mu rushanwa navuga ngo cyane hari ukumva ko nari nshoboye ntago na reka kubivuga numvaga ko bye byose kuri iyo projet ya business idea nshoboye kuko hari projet nari mfite ariko kandi nanashimira ko nanashimira n'umugabo wanjye ko hari ukuntu nawe mbonamo ikizera mbonamo gushobora ibyo ni ibintu bibiri byamfashije yarambwiye ati ibintu birashoboka kandi nawe ndambwiye birashoboka arambwiye ati niba wona bishoboka nanjye nizeye ko byashoboka niko kumfasha ya umaze kumwandikira arakubwiye ngo reka azaguhuza n'ababishinzwe cyangwa se marakora liste bamaze gushya kuri liste muragiye mu marushanwa umunsi wa mbere duha amarushanwa uhereye ku munsi wa mbere imaje y'amarushanwa wagiye ute byari imeze bite competition mbere yuko tusimbuka tujya ku munsi wa kabiri umunsi wa mbere bisa nkaho byari bigoye nari mfite ubwoba nari mfite igihunga mbese nari ntarasobanukirwa urabona amakamera menshi imbere aba judge ibintu nyine umuntu atamenyere numvaga ari ibintu byoroshye ako nyihagera bona ibintu ntago byoroshye nda nkuko nabitekerezaga ku munsi wa mbere rero byari bigoye ntago nabashije kwiexpose neza nkuko mu mutwe wanjye byari biri habayeho kuvugana igihunga kuvugana ubwoba bisa nkaho byananteye no kuba navuga ngo habayeho gucika intege ariko niyo navuga ngo iby'Imana nza gukomeza ariko umunsi wa mbere muri make ntago byari byoroshye ya uravuze ngo umunsi wa mbere ntago byari byoroshye kubera amakamera nko bivuze kubera ko ari ubonye abantu harimo abakompeta benshi kubera iki bitari byoroshye kandi wavuze ko utangira umva gufite icyizere cyo gutsinda kwajya mu ishami ntibyari byoroshye urumva hari n'ukuntu utekereza amarushanwa ukumva ko hari buhatane nk'abantu wenda nk'abarindwi cyangwa icumi gutyo ariko nagezeho nsanga n'abantu barenze 30 urumva icyambere hari ubwoba bwo abantu benshi ntaguze ibitekerezo bibarimo hari ubwoba bw'uko ikintu giye kuvuga ari ubwa mbere ugiye kukivugira mu bantu benshi hari rwenda nagikoraga nyenye cyangwa se mu rugo ugasanga hari abantu bake nta menyere nta bwoba mfite ariko none ugiye kukivugira imbere y'abantu hari ubwoba bwinshi ya no kuvuga ngo wari ufite ubwoba bwa population kureba ntagara ubwoba buri muri ute na projet wari ufite okay ari population ha yari iteye ubwoba ari nanjye muri nge nari mfite ubwoba nkuko nabikubwiye ari ukuntu uyu muntu projet murimo biba byoroshye ariko iyo bivuze ngo ayishyire mu bandi bantu hari ukuntu bigora noneho ngiyewe mpise mva ku bantu wenda 20 ngiye ku bantu 40 ingahe kuvuga ngo mvuga ikintu kindimo wumva mu mutima ari byinshi bibyigana ako wajye kubivuga ugasanga kubera ubwoba n'igihunga ntago bivuze nkuko bikwiye umunsi wa mbere rero habayeho
kugira igihunga no kutavuga proje yanjye neza nk'ukuntu nayitekerezaga. Uragiye kuvuga proje umunsi wa mbere. Umunsi wa mbere duheze nka image umunsi wa mbere yose hari igihe umuntu ajya muri proje akavuga ati egayi hari muri proje ariko irakaze ndimo ndabona abantu bagiye kunkompeta ntakaje icyizere nyize gute abajaji maybe murambaza cyane abajaji ntako bafite ibintu urateguye neza ibintu biteguye nabi do image ushingiye kuri uko nari nkubajije byari gutegura byari biteguye neza abajaji bari bafite ibibazo barangoye ku munsi wa mbere niba rukwenda nange nari ntarasobanura ibintu neza barangoye abo twakompetaga muri bake wenda numvise kuko nagezeho kare mpita ntaha ntumvishe benje nabo bari bafite ukuntu imishinga yabo ikoze neza wenda nyo gasanga ku ruhande rumwe hari ukuntu ngewe ntangiye kubura ku wanjye hari ukuntu ntawushyize ku murongo neza ya ariko niyo nyine ndagerageza uwo munsi mbona urarangiye umunsi wa mbere urarangiye a competition y'imara ubwa mbere tugarutse inyuma hari indi competition warigeze witabira mbere yingiye kugira ngo tukubazatse wafite experience kugira ngo ukompetego navuga ko ntago ari nyinshi ariko wenda nko mu high school nta muntu tarakompetaga wenda ku bintu by'ama debate ku hari udu competition duke na duke twagendaga tuba umuntu aga participating ya yarabaye ariko ntago navuga ngo ndibuka n'iyi nyine presence mvuga ngo niyabaye cyangwa n'iyi ariko uko bimeze kose mu high school ama competition yarabaga kandi nara participatingaga ya umunsi wa mbere urarangiye uratashye ugeze iwawe umunsi wa kabiri urazutse ngusubire muri competition nibwira ko ngira ngo barabwiye ngo muze mwese mugaruke baze guselectinga bavuge ngo barona ko batambutse abandi ntibatambutse mpereza view y'umunsi wa mbere guhera utashe usubiye iwawe kugeza bakoze selection ya mbere bakageza ku bantu 12 ba mbere umunsi wa mbere rero ntaha nageze mu rugo habaho gucika intege umugabo wanjye arambira atari ukuntu uvuga ingihunga wicize ko nanjye nabibonaga koko ariko byari byagenze abandebereraga abo twari twajyanye n'umukozi wagiye ramperekeje nawe bigese mu njara arambira ati hari mishinga iteye ubwoba hari bof wanjye nawe twari turi kumwe arambira ati hari mishinga irenze so sinkwijeje ko nyine uza umushinga uzatambuka ariko nyine keep it up ntucike intege iryo joro rero bisa nkaho ntabonye feedback nk'uko nabishagura niba umuntu avuye mu marushanwa abashaka abantu bamucoce yani bakubereye bakubwira ati uzatambuka nexpectingaga ko nubwo mbizi ko kuri side yanjye ariko ntabikoze neza ako nexpectinga ko abantu banjye bari bu yani watani church atungo uwafuze neza komeza ariko hari ukuntu banchallengingaga ngo hari ukuntu bitagenze neza gutyo ariko umugabo wanjye arambwira ati uzakosora ibi nugira amahirwe ugatambuka ibi n'ibi nkagumana mu mutwe ariko n'ubundi nta kizere mfite cyo kuzasubirayo so iryo joro ryo buri buke tujya muri competition y'umunsi wa kabiri navuga ko nararanye amahirwe menshi yo kudasubira mu marushanwa umunsi ukurikiyeho wararanye amahirwe menshi cyangwa se gucika intege cyane uvuze abantu bari muri cercle y'ubuzima bwa kubera ko baguciye intege se cyangwa se kubera ko wowe nawe wabonye ko nta cizere ufite kubera ko banciye kubera ko banciye intege kandi nanjye hari ibyo nzi ntakoze urumva bibaye nkaho bambwije ukuri biba nkaho navuga boroso wabyukaga n'ubundi nanjye ubwanjye nzi ko hari ibyo ntakoze neza ku munsi wa mbere noneho nabo basa nkaho babiprovinze ko hari ibitagenze neza ariko bagahita bantambikamo gukomeza wenda umunsi wa kabiri uzisubira ariko ngiye birangira ameze nkaho nacitse nk'intege uwo munsi wa mbere ya ntago byari byoroshye actually ku munsi wa mbere n'aba judge nabonaga hari ukuntu bankaziye mbona nyine ntago nta nubwo nari nzi ko ndi buge no muri top 12 usanze batambutse nimero zigiye muri zingahe birumvikana winjiranye igihunga ubyita utwaye mute mu kwinjiranye ico gihunga abantu bahagaze muri barunaka yakereje ya ninjiranye igihunga ariko kandi ninjiranye excitement urumva abantu 37 already ntambutse muri 12
hari excitement hari n'igihunga ndimo ndavuga ati baba bana ndenze ndabatari bunasubira inyuma mbese nari mfite ibintu byinshi muri ngewe ariko kandi ndavuga uko byagenda kose ndi kuri sale niba natambutse n'ibindi byose biri bugende neza n'inyine nashatse college ndicara ndanashemera n'umukuze wanjye twe turi kumwe yakomezaga kumfasha nyine nubwo umunsi wa mbere yari yanshira intege ambwira ko byanze ariko umunsi wa kabiri yabonye ko ntambutse aramfasha arambwira ati tugerageze biri bukunde rwose ntago tuvanga nta gihemba dutahanye yari akantu rutubwiye ngo competition nibitangiye tubiye sasa competition competition rero ngari tangiye abantu 12 urumva abantu 12 bakeneye abantu bangahe batatu ubwo abantu 12 byasaba ko turi bukore turi bwongere kuvuga imishinga yacu amakosa ne nakoze ku munsi wa mbere na make in the show ku munsi wa kabiri ntari byo ndi bukosoremo ya ku munsi wa kabiri nagaragaye muri 12 cyagihunga bwa bwoba mbyikuramo birashira ndakora bahita batangaza batandatu ba mbere nari mbizi neza kumwe batandatu ndivuzemo noneho witubona competition ikuntu ihagaze witubona abandi bakurushaga ugatangira kubaruka uvuga ati je byose ndabuha kane ndabuha gatatu ndabona wa kabiri nanaba nuwambererwa nta birenze kuko amarushanwa n'abarushanwa uvuga ati buri ikuntu arimo arabikora gutese nge ntabikora haba harimo ikintu cy'ikizere nyine giteye ubwoba ntambutse muri 12 ndavuga ati batandatu bo rwose ndi bubazemo nkajya ntangira kubara abantu ndi kubona abandushije kubw'amahirwe batandatu mbona batambutsemo batandatu turongera kandi tuvuga imishinga neza urumva ko twagendaga tuvuga imishinga niko nagendaga nkotsora ahantu ndimo ndakora amakosa muri batandatu twarongeye tuvuga imishinga bagombaga gukuramo bangahe batatu aho rero niho ari rukomeye niko navuga byari bigoye navuga ko byari bigoye nta guciye mu ijambo hari akantu uvuze ngo utangiye kubita imibare ati bariya batanze projet zikomeye barandusha ni nk'abandi ni nk'abange babonaga bafite projet zikomeye kukuruta hari umutipe wabaye wa kabiri uwo narushije wabaye wa kabiri yarafite umushinga yize neza hari umukobwa witwa Mutoni Wase nakomeje kumugaruka naramutinyaga naranabimubwiye dusose ndambwira ati wari wanteye ubwoba sinzi ukuntu nagutsinze nawe afite ukuntu umushinga we iwe yaranasanzwe awukora yari awurimo neza uburyo asobanuraga ibintu by'ukumva byanteraga ubwoba ariko kandi umushinga we nyewe nta numvaga atari bunsinde ariko uburyo upanze muwe nta bwoba afite nkanjye nta gihunga nkavuga ati uri bundushibi ariko ntange hari icyo ndi bukurusha ya natekereza ko arabo hari umushinga w'ibihumyo wo numva gurenze usaba n'amafaranga menshi nkavuga ati uyu mushinga urarenze ariko ubushobozi buri hano twaje guhatana nibaza ko atari munsinde kuko wenda we bari bumukote ko umushinga we uri ku rwego ruri hejuru cyane wenda utari ku rwego rwa competition ya muragiye batandatu barabacaguye hasigaye abantu batandatu barize gutorwamo batatu baza guhemba muhagaze imbere niki cyaje umutwe wawe mu bitekerezo zawe nari mu ndasenga urahana ukuntu umuntu ajya kurosinga fingi gutyo ati mana yanjye umfashe simbe naruhiye ubusa urumva ukuntu naje niruka nasize umwana natekereza mana yanjye ariko nza no kuri moto ntazaga nsenga ati mana we umfashe simbe naruhiye ubusa nasize umwana wanjye guriyo nyine noneho ndi imbere umuntu wanyara bari no gutitira kuvuga byarangiye noneho hagiye kugaragara watsinze ubumeze bityo ati mana umpagarareho rwose nsinde muri aba bantu bose ukabona imishinga yose iri aho ngaho ikwiriye igihembo buri wese uhari yaba uwa mbere kandi bakeneyemo abantu batatu umuntu akavuga ati basi ntabaye uwa mbere nanaba n'uwa kabiri cyangwa nkaba uwa gatatu ya nyine umuntu yabaga ameze gutya ari kubwira imana amapromesi yateye ubwoba ya umaze kubwira imana amapromesi ateye ubwoba urasenze close the finger bahamagaye uwa gatatu uhamagaye uwa kabiri hanyuma guhamagaye nk'uwa mbere tubwire guhera ku muntu wa gatatu wamuhamagaye natekeje gutya numvise gutya bagiye kwa kabiri bangezeho reaction yawe
kwa byakirutse kwazumbije duhere ku wa gatatu wampamagaye wagize ubwoba waravuze ati mvuyemo waravuze ati none ntombaye wa mbere ariko abanyakuru murabaza ko kubwo wagushyira umwanya wanje wakibika ibyo bintu wakibika ibintu natekerezaga umuntu uri muri competition ntatsinzi ko nubwenge baburi kugiye ako bahamagara wa gatatu kubera ko numushinga we wari uteye ubwoba wari ukomeye naravuze se nimba baye wa gatatu ubwo wa mbere ninde ntaho ati umwanya wa gatatu ndawurasa kubera ko numvaga umushinga urenze numvaga ko umwanya wa gatatu yabona wa mbere cyangwa kabiri numvaga ko bigoye nyine nta umushinga uri mu mishinga nyine ihenze cyane kandi myiza abayo gatatu rero akizereka bagakeye wahamagaye wa kabiri kubera ko nawe nari namubonye ko ari ukuntu ari compost ku mushinga we awuvuga neza ndavuga se hano umwanya wa kabiri ndabuze ku mwanya wa mbere rero wa mukoga nundi wibuke kwa gihari wa undi nakubwiye wanteraga ubwoba nyine nabandi hari nundi wari ufite umushinga wo gukora ama branding n'ibiki nawe yanteraga ubwoba naho ndatekereza ndavuga se mwanya wa kabiri urarangiye nta nubwo waguhagarika n'umwanya wo gutekereza cyane ariko none tugize ku mwanya wa mbere numva abantu batangiye kumvuga nyine abafana nana abafana nari mfite nari nazanye n'uwo mukuze wanjye gusa hari na bofu wanjye ndavuga se abantu batangiye kumvuga nkajya numva ninge baruvuga ngo eme abantu ntago bigeze bamfana guhera ku munsi wa mbere banze ibintu navugaga bitabwa bihuye none ni munsi ariko mfana wabona hari akizere ngiye kumva numva ramagasinzi nahise numva nyine ntitiye nahise mpobera wa mukoga n'ubundi sinzi ukuntu byaje ya ndaramushimira ko yahise yishimira ko nsinze nyine nkuko nawe yatsinda nanjye nari bumwishimira mu marushanwa habamo gutsinda no gutsindwa ya dusohotse muri sale uratsinze ubaye uwa mbere kubera impamvu z'umwanya ndagira ngo dusimbuke guhera urya munsi duhite tujya mu gikorwa nyirizina cyatumye uza muri competition abantu biteguye kubona imyenda mishyashya kubona umunyamurenge ukora imyenda by the way ejo numvise ko hari undi mwana w'umunyamurenge wo mu Bugande ukora ibintu nk'ibi ngibi bijyanye n'ubumideri muri kimideri ndetse akanategura imyenda akambika n'abantu muri kampani ikomeye mu Bugande proje yawe yari impapuro warusanzwe uyikora urabifite duha imaji ugeze he proje yanjye n'ubundi nari nsanzwe mbikora akazi nakoragamo n'ibyo nakoraga ariko nkumva nishimiye kubyikorera njyenyine kuko nari mbifitemo ubumenyi nanayisobanuye buke proje yanjye ni ugukora imyenda ikozwe muri dayi mu marangi urumva nimba ushaka kwambara umwenda w'igitenge uri printed n'amabara y'ibitenge warakozwe mu Rwanda hariho n'indi myenda ifite ama material y'amakotoni ikozwe mu madayi niyo proje yanjye nkaba nakoramo ino myenda y'abakobwa y'ama kimonos amashabarara imyenda yo kogana amadera y'abamama ya n'imyenda itandukanye ikozwe mu gitambaro cya cotton yoroshye iri muri dayi niko nabibaza kubisobanura kenshi mba mbona bisa nkaho mutabyumva ariko ninsohora proje yanjye ya mbere uwo mwenda muzawubona ukozwe muri dayi nimba ntumvishije nabi bitewe na nosiyo na mbifiteho nkeya ugiye gufata imyenda wishema amarange b'ibitenge b'amabubu maybe b'amadera cyangwa se uzadoda umwenda mushasha cyangwa ni imyenda uzajya ugenda ufata ahantu ya bleu ushyiremo irange zo tugurisha oya ngiye gufata igitambaro cy'umweru ngishyiremo amabara ngikore nyireme umwenda nyine nkuri kanzu kuko ndi gukunda kubivuga ko ikunze kubaho amakanzu meza y'amadera nkuri kanzu cyangwa se nkoresha barara y'abakobwa cyangwa se nkora umwenda wo kogana cyangwa ikizavamo cyose ngiye kurema umwenda niko navuga kubera ko ni igitambaro bizaba gihari urabona ukuntu umuntu agura igitenge akadodesha ariko igitenge uredi kiba kiri printed noneho ngewe ni ukugura igitambaro kitari printed nkagiprintinga nkagiprocessinga kugeza kigeze ku mwenda wo kwambarwa dusoza gira icyo ubwira abagukurikiye gira icyo ubwira abafana bakubaye inyuma ugira icyo ubwira n'abateguye proje cyangwa se kiriya gikorwa nk'umuntu wagiye mu gikorwa akacyitabira ndetse agatsinda wongereho na business yaha nigeze ubwira icyo ubwira abagushyigikiye cyangwa se bakutegereje kubona ibikorwa byawe
Ya murakoze cyambere ndabwira abateguye iyi proje uyu mushinga wo gufasha abantu bashaka gutangira business cyangwa se gutera inkunga abafite ibitekerezo bya business ndamushimira Dr. Sam Kedodos Imana imumugisha imwagurire ya imbago n'ibitekerezo byaguka byo gukomeza gufasha abantu kandi ndibaza ko atazabura icyo afashisha abandi nkuko nabivuze uyu mwaka niba naragiriwe amahirwe yo gutwara igihembo cya mbere ndasaba kugira ngo umwaka utaha kuri proje y'iwazongera garuke bibi kintu ngaruka mwaka ajye gira buri mwaka umuntu afasha kugiraho yikura naho yigeze cyakabiri ndashimira abantu bampaye congratulations ndashimira abampaye partnership yo gufatanya ndashimira abavandimwe ndashimira ababyeyi banjye ku mpande zombi ndashimira buri muntu wese wamfashije ndashimira umukuze wanjye wamfashije kugerayo ndashimira mukecuru wari we mama we ndashimira kuzine wanjye ya baramfashije kugira ngo ntambuke mbone kiriya gihembo ahanini cyane si no kuvuga ngo iyo umuntu yabaye wa mbere icyo ashyize imbere ni igihembo cyangwa se wenda amafaranga akigeza byonyine no gufasha umuntu akaba yatsinda uriya gutsinda abantu 10 ibintu birarenze none bazo gutsinda abantu 2023 bye byose hari effort uba washyizemo behind yabyo rero hari ababa bagufashije ni benshi bamfashije rero by'umwe hariko ndashimira umugabo wanjye ari very very supportive man umugisha kandi azakomeza mfashe nanjye ntago nzamutenguha warumbajije warumbwiye no kubi sofra aho ngeze kuri business yanjye magambo make iye navuga ko iri ku musozo kugira ngo nyitangire nyirunchinge nyishyira hagaragara icyo nsaba abantu n'undi nuko bankigikiye nuko bampaye congratulations ko natsinze n'ubundi bazangurire bazanteze imbere imyenda yanjye n'inyishyira hanze n'undi nzongera ngaruke kuri televiziyo zanyu nyamamaze vuba habidatinze ntibarambirwe ibyari bimpugije birasa n'ibiri kujya ku murongo ubu noneho nagaruka ku mihanda ya murakoze ya nkuko baca umugani ngo imvura igwa nisubira nizere ko nikindi gihe twakwiyambaje cyangwa se twagusabye ko twaganeje business yawe uzaduha umwanya ya nzawubaha cyane kandi murakoze cyane mwakoze no kudusura urakoze nawe kuba kukwitaba sabe byiza